Sasa zabaye umuco wacu w'ikinyamurenge umuhungu mwegeze guhaguruka ari aha kugirwamagana yari afite imyaka nka 40 yikiravuga neza timwamwumva ngo mara yari afite imyaka 40 aravuga ngo nibwo bwa mbere ageze hano ku gatuti undi muhungu w'umunyamurenge wari yicaye imbere aravuga ngo reka ubone aravuga ati twebwe umwana azayiga gukambakamba agakambakambira hano nukuvuga ngo izo dukora byose umuco w'ikinyamurenge ni gikirisitu biza bijana ninde muntu utarebye ikigori ngo aje ko gitanga muri Sunday school ese abashumba bari hano biriya bigori byabaga byemewe ba mama bageza bitwima tukabyiba tukaje kubitanga muri Sunday school kugira ngo tubone agashayidi ishayidi murayizi yo muri Sunday school abatarabaye ruguru ntimwoyime hajya saga shahidi gasto shahidi la watoto kusoma na kukumbuka yaliyomo agashahidi ntimukazi agakaratasi bagaza baheza abana agaterete nimbari kuri agaterete ako kantu twakabonye kubera ibigori twagaza twiba ba mama sinzi impamvu ba mama batagaza kunda ko dutanga isadaka turi abana no kubera iki ubu nyine arabakicangira abana gutanga isadaka muzamu wareka batanga isadaka ntaka video kanje mwabonye ko icya 10 nasenze pembe zikamanuka pembe murazizi ni ifu yo muri Kenya nasenze naritse ntakintu mfite mu nzu zikaza amazitibo kubera icya 10 nageza ntanga pembe ziramanuka ndazibona icya 10 kigira amahana ibingi bituba turimo suku deranje kanisa ahubwo nuko bijanye n'umuco wacu wa kinyamurenge twakuriye mu ikanisa ibyo twokora byose wora mu kukigiza nkana gusa ariko turabizi byose ibyo twakora bitari byo no kwigiza nkana ariko byose turabizi rero iki gitaramo cy'umuco intego yacu nta kindi nukugira ngo urubyiruko ruri hano cyane nibo abasaza bari hano n'abakecuru bo ibintu by'iwacu nibutse ikintu mukobwa umwe umupasiteri umwe ruguru ariko arabwiriza noneho ukuga no kwaza mpahaza no mu nzu yeme aravuga ngo reka nkubwiye aravuga ngo bwira ukwishaye iruhande umubwire ngo uri mwiza umuhungu yari yicaranye n'umukobwa mubi usa na kabutindi noneho agayama muhindukira aramubwira ngo sinokube agiye kumubwira ngo ayi sinokubesha none namwe yo